Samweli wa mbere igice cya 15. Sawuli atera Abimeleki. Samweli abwira Sawuli ati: Ubushize Uhoraho yaranyohereje kugira ngo nkwimikishe amavuta, ube umwami w'Abisiraheli ubwoko bwe. None rero tega amatwi ibyo yakuntumyeho. Uhoraho Nyiringabo aravuze ati: Ngiye guhanira Abameleki ko bateye Abisiraheli bakabicira mu nzira ubwo bavaga mu Misiri. None genda ubatere urimbure ibyabo byose, ntihajye ikihasigara, wice abagabo n'abagore, abana n'impinja, inka n'intama, ingamiya n'indogobe. Nuko Sawuli ahamagaza ingabo zikoranira i Telemu. Hari ingabo z'Abisiraheli 200,000 n'iz'Abayuda 10,000. Sawuli ajya kubikirira hafi y'umugi w'Abameleki, yihisha mu mubande, maze abwira Abakeni ati: Nimumanuke muve mu Bameleki, ntabatsembana nabo, kuko mwebwe mwagiriye neza Abisiraheli bose ubwo bavaga mu Misiri. Nuko Abakeni bava mu Bameleki. Sawuli atsinda Abameleki kuva Havila kugera Ishuru iri ku mupaka wa Misiri. Agagi umwami w'Abameleki arafatwa, naho abandi Bameleki bose Abisiraheli babamarira ku icumu. Sawuli n'ingabo ze ntibagira icyo batwara Agagi kimwe n'amatungo arusha andi kuba meza mu mikumbi no mu mashyo, ibimasa by'imishishe n'abana b'intama, ibintu byiza byose banze kubitsemba, ariko ibitari byiza n'ibidafite akamaro barabitsemba. Uhoraho azinukwa Sawuli. Nuko Uhoraho abwira Samweli ati: Nicujije icyatumye nimika Sawuli, kuko yancumuyeho ntakurikize amabwiriza namuhaye. Samweli arababara cyane, maze akesha ijoro atakambira Uhoraho. Bukeye arazinduka ajya gusanganira Sawuli, ariko bamubwira ko Sawuli yagiye Karumeli akahashinga ibuye ryo kwibuka gutsinda kwe, kandi ko avuyeyo yamanutse akajya i Gilugali. Samweli amusangayo, maze Sawuli aramubwira ati: Uhoraho aguhe umugisha, nubahirije icyo yantegetse. Ariko Samweli aramubaza ati: None se ayo matungo numva atama n'andi yabire aturutse he? Sawuli aramusubiza ati: Ni ay'ingabo zanyaze mu Bameleki, amatungo arusha andi kuba meza mu mikumbi no mu mashyo ntizayishe, ahubwo zarayanyaze kugira ngo zizayatambire Uhoraho Imana yawe, naho ayandi zarayatsembye. Samweli aramubwira ati: Rekera aho, nanjye nkumenyeshe ibyo Uhoraho yarayambwiye. Sawuli ati: Ngaho mbwira. Samweli aravuga ati: Nubwo wigaya uri umutegetsi w'imiryango y'Abisiraheli, Uhoraho yakwimikishije amavuta akugira umwami wabo. Yagutumye kurwanya bariya Bameleki b'abagome kugeza ubwo ubarimbuye ukabatsemba. None ni kuki utumviye Uhoraho? Ni kuki watwaye iminyago bityo ugakora ibitanogeye Uhoraho? Nuko Sawuli aramusubiza ati: Nyamara numviye Uhoraho, ntera aho yanyohereje, Abameleki nabamariye ku icumu, fata n'umwami wabo Agagi. Naho amatungo meza ingabo zanyaze ni ayo gutambira Uhoraho Imana yawe i Gilugali. Samweli aramubaza ati: Mbese ikirusha ibindi gushimisha Uhoraho ni ibitambo cyangwa ni ukumwumvira? Menya ko kumwumvira biruta ibitambo, kandi ko kwitonda biruta ibinure by'amasekurume. Erega yanga abamugomera, abafata kimwe n'abapfumu. Abatava ku izima nabo abafata kimwe n'abasenga ibigirwamana. Ubwo rero wanze kumvira Uhoraho, nawe yanze ko ukomeza kuba umwami. Nuko Sawuli abwira Samweli ati: Naracumuye, sinakurikiza amabwiriza y'Uhoraho wampaye, natinye rubanda nkora ibyo bashatse. None rero ndakwinginze mbabarira icyaha cyanjye. umperekeze njye gutambira Uhoraho. Samweli aramusubiza ati, singuherekeza kuko wanze kumvira Uhoraho, nawe yanze ko ukomeza kuba umwami w'Abisirayeli. Samweli ahindukiye kugira ngo agende, Sawuli asingira ikinyita cy'umwitero we kiracika kivaho. Nuko Samweli aramubwira ati, uko niko Uhoraho akuvanye ku ngoma y'Abisirayeli. Iyo ngoma azayiha undi ukurusha umurava. Imana nyir'ikuzo y'Abisirayeli ntibeshya, kandi si umuntu ngo yivuguruze. Sawuli arongera aravuga ati, koko nacumuye, ariko ndakwinginze winkoze isoni imbere y'abagaba b'ingabo zanjye n'abandi Bisirayeli. Mperekeza njye kwambaza Uhoraho Imana yawe. Nuko Samweli aramuherekeza, maze Sawuli yambaza Uhoraho. Samweli aravuga ati, nimunzanire Agagi umwami w'Abameleki. Agagi aza ntacyo yishisha yibwira ati, koko ubanza ntagipfuye. Samweli aramubwira ati, nk'uko inkota yawe yahekuye ababyeyi, bityo na nyoko agiye guhekurwa. Nuko amutsindaho imbere y'Uhoraho i Gilugali. Hanyuma Samweli yitahira i Rama, naho Sawuli atahiwe i Gibeya. Kuva ubwo Samweli yarinze apfa batarongera kubonana. Samweli yakomeje kugira agahinda kubera Sawuli. Uhoraho nawe yicuza icyatumye yimika Sawuli muri Isirayeli.